N'undi munsi kuko ngenda rwana. Hasi mwagiye mugira umutima w'ubumuntu. Kagire amabyi mu mutwe ko kireba. Muze mwiriwe. Mwiriwe neza. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Ko wahinze bwije se? Amasaha yamfashe kubera ubusaza. Nyamara wataha dore burije muze. Wataha nukuri. Bazaba ukomeza ejo. Rekeraho. None tubigenze gute? Nabuze umwana umwaza akagafumbire. Wabuze umuntu ugutwaza agafumbire? Yego ko mana yanjye. Babukize neza. Yego ko mana yanjye. None se agafumbire uragacyura cyangwa wari ugasuka mu murima nyine? Ajyana mu rugo. Mu rugo? Yego ko mana yanjye. Reka ngo utwaze nta kibazo nyine. Babukize neza. Hano niho mu rugo. Umusozi ntuzagucamo umugongo. Sha byihorere mwana wanjye. Imana izaguha umugisha. Gira neza ukayisanga imbere. Ubu ngubu hano nari kuhagwa. Ko gafumbire sinari kugashyitsa. None se ubu ngubu uragashyiramo mu hariya mu nzu? Ndakinjiza ariko wagize neza Imana ni ukuri izakumpera umugisha. Amazi nayo. Amazi nayo ntari ibindi ajya kuyakuzanira. Yesu we ni ukuri. Ujye kwe mana we njya mvoma hariya kwa Kayibanda. Ni ukuri mwana wanjye ugendane n'Imana. Ntari bigenda nanjye kame ninjiza kano gafumbire. Sawa wihute. Wihute kabisa. Ijwi n'ibyo nkoreye n'ibyo Imana inkoreye. Yego. Wihute. Hano hari n'udushyimbo tw'amakaraga nushaka ushireho turiya duteke. Wihute kabisa kaninjize na kano gasuka. Ibyo bisogisi biri kunuka mwana. Shawe wibeshyera ibisogisi byanjye ahubwo amazuru yawe yaraboze. Gusa wajya umesa ubundi. Wowe amazuru yawe niyo atakumva ibinuka yo ubwayo arinukira. Ahubwo si umunsi uri gupanga ibiki? Yes. Ariko nukuza kujya nukureba nyine uburyo nza kujya guhura n'icyana gusa. Cyaza ibyo byo urabishoboye. None nkora iki ko baduhaye akaruhuko? Ubundi kapita niwe wabyishe. Umunsi nawe twari kujya gutumika. Arega biriya bibuye mani umuntu aba agomba no kuruhuka. Uzi ko byaguca umugongo? Ariko nyine nawe yashyizeho akaruhuko. Kari gakenewe nyine. Ariko nawe agire arebe ukuntu yakongera abakozi wantu. Gusa hariya tuzajya tuhakora uwababirije. None se Gasongo iyo za Kigali mba numva ngo hari akazi ngo haboneka ibyo kurya. Maestro wagiyeyo. Maestro ntihakagire umuntu ukubeshya ngo iyo za Kigali. Cyakora nyine wenda nka ba kavukire baba bazi ukuntu bahiga. Nkatwe ni ibiki? Shavuga Nkatwe tuba tuvuye mu byaro ntabwo tuba tuzi nyine tuba tumenyereye bwa buzima bwo mu cyaro usanga nyine ibintu bibabaza. Nazamutse nyine umujene yari yanyemereye akazi ngezeyo pa akazi ndakabona ngakora iminsi ibiri ariko bahita banyirukana. Ngubu narindi kurara Wasanga ku kandi ari ikarito. imyitwarire yawe mibi gasohoka. Ntabwo ari imyitwarire yanjye Kuko mibi. ndakuzi, iyo umaze kugera ahantu uhita utangira kwagira iwawe. Oya, ntabwo ibyo bintu byashoboka. Ahubwo nyine twapfuye umushahara na boss. Ahubwo reka tuvuge kuri ibyo. Inangaha noneho akazi karabuze, ubu ngubu umuntu asigaye abura n'ikintu akora, mwana. Hari ahantu naravunikiye, bro, haramvuna bya danger. Bazagerageze barebe uburyo nyine Nihe? bakongera. Nazongererega ntusi ubwo rwa rubuye none rupima nk'ibiro 100 kurushyira ku mutwe. Ahubwo uranyibukije ejo bundi narebye ukuntu wari uri kurwana nacyo, ndahagati. Oya, noneho njye nari noroshye. Reba wa mujene wari uri gukora hamwe haruguru. Hamwe ya banani hari hamwe haruguru ya ba Bamwe ba makangara bari. Sha, uriya mukapita nawe. Ariko nta kundi, none se wakora iki? Ibeshya. Ejo Iyo ugize ngo uvuge, ahita agukangisha ko yakwirukanisha. None se Buriya n'akandi kantu naje kuvumbura, buriya ngo iriya chantier ni iya mukuru we. Ntuse yakwigira kuri ya nyina atari iya mukuru we? Urumva rero, ubwo nyine aho azatujyana tuzajya, cyangwa tubivemo. Ubivemo ukora iki? Tujye turarira ubugari n'amazi nyine. Sha, umutwe wawe nyine utekereza amacuri. Nuko nyine. Ahubwo se ubu ngubu wonyine uri gutekereza iki? Sorry. Yego, ngusange ku muhanda, nareba, reka manze nshyiremo akenda keza nyine tu, ni ya myenda nyine umuntu aba yambaye ari mu rugo, wagira ngo ndi umusazi none. Sawa. Uwo ninde? Yego rukusa, petit frère, ndaje. Nuko nyine ese waba urumva wabura kungurira kamwe? Ndaje tu, ndaje. Kanze nawe mpamagare bitanu icyarimwe sha, ndabona n'ubundi kigiye. Maestro, ntabwo ari ukukubeshya, aho bigeze noneho nanjye ndi kumva ikiyede nagikora ndamutse nkibonye. Ubundi se uba wirukankira za Kigali, ni iki kibaye? Mujye muguma iwanyu, mushake akazi iwanyu mu giturage. Uriya mugabo se ko mbona kare ari kwishakisha ari Bya bintu kuzunguruka bite? ntibirakira. Byiza. Si nk'uduciyeho mu kanya hano wamuvugishije? Mubaze ko wabona harimo deal sha. Yewe mugabo, nyiriwe? Nyiriwe neza. Ko mbona wajerajaye se, bimeze bite? Sha, nabuze inzu yo kubamo kabisa muri zino karitsiye. Wabuze inzu yo kubamo? Ahubwo nimba waba uzi ahantu hari inzu yo gukodesha wandangira. So muri karitsiye haburamo inzu? Hano kwa Alphonse habura inzu ra? Ko nzi ko bakodesha. Kandi nayibuze nyine kuva mu gitondo. Kandi inzu uyiri imbere. Aha ngaha barakodesha. Ntuvuge ko nasubijwe. Ikigo tuvuga ngo wabuze inzu, kandi iyi ngiyi ari inzu ikuri imbere, uri gukomeza urangaguza. Iyi nzu barayikodesha none? Eh? Uzi aho nahereye kuva mu gitondo? Iyi nzu nzi ko bakodesha, kereka muri gushaka iyo kugura. Oya, njyewe ndi gushaka inzu yo gukodesha kuko nta gihe kinini mfite ino. Uragenda ubaza hano haruguru. Sha, urakoze cyane kabisa, ariko neza ungiriye nzayikwitura. Kandi ndebe nimba bahari. Oya, none se na nyine urumva. Vuga vuga. Nta kibazo. Nari nshonje nyine. Urashonje? Gusa imifuko se uba hari ikintu ufitemo? Na 200 aho ngaho rwose ajya kurya Sha, akamenyero. nari mfitemo sengisa, nta n'ikibazo. Ariko wari ukoze, kereka andi ari kuri telefone, kereka nimba ufite phone akoherereza 1000. Nta telefone njye, ariko murakoze, nta kibazo. Sawa, ubwo ngubwo nyine tuzagenda tubikurikirana ubwo ndi hafi yawe. Toka kure kumbwira ngo ese maestro ko mutinze, wewe nuriya mugabo ni ibiki mwari murimo? Ntabwo uri kubona akanyamuneza ngarukanye se n'uburyo nagiye meze? Wasanga nyine ari utugambo twiza akubwiye. Seyisi. 500. Hano rero harimo amandazi abiri, sibyo, ya desadesa. Iyanjye ni iyawe. Hano agasago kawe, akisabune, sibyo? Cyane z'ijana zo ziracyabaho. Barakameza wani hariya kwa nuze kwa Matiyasi agasongo gasongo. Injira, injira, kami. Mwiriwe. Ngwino. Neza. Nuse ko uzanye n'ibikapu, byagenze ute? Uzanye n'ibikapu none? Sinarambwiye ngo uri kunshakira akazi? Nyine narindi kukagushakira, ako ntikaraboneka. Nyine urumva, nagize gutya mpura n'ibibazo, ahantu nyine baranyirukana. Nuse biragenda ute? Nyine n'ubundi ko wari wanyemereye ko uzanshakira akazi, n'ubundi ubwo bufasha n'ubundi wakomeza gukorera Imana ukamfasha, nyine nkabona naho kuba. Ikibazo wenda ubufasha bwo kuba hano nabwohereza, ariko se uwo tubana urishwa neza yuko ari bubyemere? Aho mubana, undi muntu mubana? Mbana na grand frère nyine. Kandi sinzi uburyo atari, sinzi yuko yakwemerera. Nyine nk'uko wagize umutima mwiza, ubu nawe wasanga nyine niba muri abavandimwe, n'ubu nawe ushobora kugira umutima mwiza wo gufasha. Sha biragoye, Imana aragoranye, kuko n'ako kazi kukabona sinzi neza yuko nyine umukapita wacu azabyemera, ariko kuba hano ariko sinzi imbura, ariko ntaribi sibyo. Akantu ngiye kugufasha, warabugumye hano, grand frère naza kuza muvugane, sibyo? Wenda nawe mwumvishe, nabyemera ubwo uraguma hano, ubwo nabyanga sinzi ko biri bugende nyine. Rwose ukoze. Gusa nyine nizere ko utagira imico mibi nyine nk'iya Wapi. Ahubwo se nimba hari ikintu cyo kurya wampaye, ko maze iminsi 3 ntari kubona icyo kurya? Shaka tutarateka, urarindira, ubwo nyine niduteka urarya, sibyo se? Urihangana nyine, uri umuntu w'umugabo. Cyane ko mbona nyine unakuze no kundenza no Napfuye muri iminsi 3, ndihangana, nta kibazo. Uriya ni mu kanya rega naza, kuko ntose turibana, turi abajene, ibyo kurya nyine biba bigoye. N'ubugumye aho ngaho. Zana iyi bage mbe nyikujyaniye ntari ugumya. Ubwo bivuze ngo nyine mwanyemereye kuba hano? Ese baby, byagenze ute? Udusegonda mba maze se kugira ngo wapfa kubona undi muntu ushoboye nkanjye? Ndagukunda urabizi wana, kandi biriya ntabwo aribyo byadutandukanye. Uretse noneho mbonye akaga mu rugo, ndakuvugisha mu kanya. Bimeze bite se? Undi grand frère wawe ubu ngubu uwakumva unyise grand frère, umusazi. Nese kuri hano byagenze ute? Wayobye indera? Ndi hano nyine kubw'impamvu z'akazi. Uje gukora akazi hano? Ndakubwiye ko hano hari akazi. Ntabwo ari hano. Ese kuri hano? Nyine urumva wa muhungu wa hano. Twubahane, tambwira ko ugiye kuza ngo gukora akazi ko mu rugo hano. Turishoboye, turishoboye. Kwanza ari hehe? Agiye mu cyumba. We akunda agiye mu cyumba se ko atari kwitaba? Yagiye ariko. Kwanza wowe uri urujura wowe. None se kuri hano nyine aho wari uri bimeze bite? Nyine aho narindi banyiruka. Bakwirukanye, voila. Kubera iki? Imico mibi. Mwese ubwo nyine urumva hano wowe uzabura kwiba? Ntabwo njya niba. Ngaho mwese uri kwishimagura ibiki noneho? Ni akantu kari kundya hano. Tanzanira inda mu nzu. Oya. Tanzanira inda. Ngaho sohoka ugende nyine. Wowe waje kureba ntiwamubonye se? Waje kureba ntiwamubonye? Nyine yari yambwiye ko azanshakira akazi. None yakakuboneye? Mbese yakakuboneye nyine? Yambwiye ngo nyine. Mbese nawe uri uwo hano? N'ukuntu natwe twabuze akazi. Nawe uri uwo hano? Uri kumbaza ashangana nawe? Tuba hano, hano ni iwanjye, uriya ni petit frère, turabana. Ni gute ari kukuzana hano atambwiye byagenze? Ni we yari yambwiye ngo mu kanya ngo nyine ngo noza ngo Ninza ngo ndagusohora nyine, sohoka ugende. Kunda. Sarihe? Yagiye mu cyumba. Yagiye mu cyumba, icyumba dore ngikiriya ko atari gusohoka. Kunda. Wasanga cyangwa yagezeyo akaryama. Ngaho uyu wese none ari kwishimagura ibiki? Ni akantu kari kunjyana. Mbwira, ubu petit frere muri kiriya cyumba arimo? Agiye mu kano kanya, mu kanya nako mbere yuko. None se ndi guhamagara ikigoryi 1 2 3 kititaba, ubu kiyobewe uwo ndi we. Kwanza wowe sinumva nyine mwamaze kubonana, genda usohoke ugende. 12:00 zigiye kugera. Kandi yajyanye n'igikapu cyanjye mu cyumba. Nyine ngiye kugenda nkizane utahe. Nese ubwo wiyumvishaga ko ugiye kuba hano? Ndebera uyu wazanye n'imbumburi nono. Nose namurabana muhano. Nose yakubwiraga ngo iki? Nawe bishatse kuvuga ngo ni wowe mukuru wiwe yambwiraga mu kanya. Urumva ko twari turi kumwe. Mwari muri kumwe mwanabonanye. Rero mu rwego rwo kumfasha wataka uko amasaha ageze ku masahani. Kandi yarambwiye ngo ntegereze n'ibiryo. Niko yakubwiye. None disi ntabyo ubonye. Yo. Ndagenda genda. Arye ngo ni urukapu. Hase ko mbonye uri kwishimagura. Gaho. Ubwo urukapu rundi rwuzuyemo inda. Amuzanira inda zawe ujye hano ugenda. We Kunda, nakubwiye gute? Nakubwiye gute wa kigoryi? Abantu bose bazajya baza uzajya ubahereza karibu. Kiriya kiba ari ikijura. Tugira ubwenge. Fata utwangushye twawe usohoke ugende. Toka. Iki kijeri. Ariko wari uzi ko iyi myenda yose wazanye njye nta niyo ngira kandi nkiri hano. Sohoka. Sha sohoka ugende. Sohoka wa kigoryi. Sohoka. N'undi munsi kuko ngenda rwana. Kase mwagiye mugira umutima w'ubumuntu. Kagire amabyi mu mutwe ko kireba. Kwanza kari akagoryi ngo ni petit frere, nako ngiye kugasohora. Ambwira ukuntu kajya gafata imyanzuro katambwiye. Abantu babaye nk'inyamaswa. Murabeshye sha. Bizashira tubane, bizashira tubane. Injira mwana utantaho urugi. Ihe? Gaho. Kabita. Ese uri kunjya kuri mwana icara. Ubwo bwana bwawe ukomeje kuvuka. Warumeze ute se mwana? Cyameze fresh pe. Meze fresh. Fresh ariko bose aba yansaranye. Ikira hano mwana si wowe. Aba yagusaranye ibiki? Ibyo nyine nari nje kukubwira. Wanzanye mu kazi atabishaka se? Ntabwo ari ibyo. Ubwo ari kumbwira ngo dushyiremo abandi bakozi. Bashiramo nyine. Shaka nyine nawe. Uzajya n'igishaka abakozi. Ushobora kuba wowe uzi abakozi bakeneye akazi. Ariko ubwo birumvikana. Umukozi nzajya muzana. Washyizeho amafaranga nyine yuko namuzanye. Fata akazi. Amafaranga yawe, amafaranga kandi. Nyine none se ubwo urumva ngiye najya gushaka abakozi ku busa. Hari nk'igihe ushobora kubona nk'umuntu atambutse yishakira nk'akazi. Ukamubwira ati hariya hari akazi. Kunda! We Kunda! Yo! Vayo hano sha wumve boss yahageze. Hanze. Ni the white se. Yayiryamiye. Yamwe nyine aba yiryamiye. Cyane nta nubwo wari uzi ko tuvugana. Waye mababona mani mabibona. The white imeze bite? Ni fresh. Urumva boss nyine ngo ari gushaka abakozi mani kandi niwe uziranye n'ingegezi izindi. Kigeze? Ingegezi bro, ingegezi. Ariko abakozi biba wapi? Ahubwo se wavugisha ita kijama cyari cyaje hano ubushize. Wiki? Hari ikijama cyari cyaje kije gusaba akazi kandi kireke. Kandi warawo. Mani niba afite imbaraga yaza bro. Sinzi ni ukuri njyewe uranarumiwe. Uyu mujene urebye urujene yazanye hano. Ngunda. Uzi impamvu se mubwiye ngo nimba afite imbaraga? Kikongi. Ariya mabuye ari Ingagi. hariya. Shawe mutu. Uzi ukuntu angana? Ariko garadi ushobora kubikora. Nimba akomeye, afite imbaraga, Gifite ibibara. umuzana akore mani, kuko ariya mabuye ari hariya ntabwo yoroshye. Njyewe ibyo ntabwo bindeba. Urabona ubizi n'inteka ryawe se wowe. Njyewe ntabwo bindeba ibyo rwose. Erega. Ukunda nyine mu biganire, nimba ushaka umukozi ni umwe se cyangwa ushaka Oya, gushaka babiri? ubonye na babiri nta kibazo. Okay, urumva babajene bawe nyine urababwira. Ni uwo nguwo nzi, nta bandi mfite. Ubu ngubu. Kandi ubona gifite ibibaraga, rega biriya kizabiterura. Okay. Mugani shite nabonye ari rwa Kikonge. Ubwo rero ejo muzamuzane mu kazi. Ejo ntabwo gusa azaza mu kazi kwa kane, reka azaze kuwa Reka mbere azaze nyine kuwa mbere yatangire icyumweru. atangirane n'icyumweru. Wewe ntabwo uzi ibintu biri gusabwa hariya. Ese mwagenda Ariko gute? nanone iriya nzu bavuze ko igomba kurangira mu minsi itarenze 15. Uzi ko ari ahantu Ako narebera ko tumuzane ejo, adufashe no kumenagura biriya bibuye no Nuko kubiterura. nyine gahunda ni iyo nyine. Ubwo gahunda ni iyo ngiyo, ni ibyo nari kubabwira ngewe. Mbese uragenda utari imana? Sha, ntariwe mani, ko n'ejo twanarya se? Ubwo ngereka amaze nze Nari kureba. ngize igihe kuvuga ngo tuzane ibiryo. Mbandagaza. Ah. Right, shaka mbe nigendeye nyine mani. Ko uyu munsi nyine ugize amahirwe usanze nta na kabiri mfite hano twiraje. Bibiliya. Bajya- Musigaye mukora n'amasengesho? Fo. Mama ya. Gusenga se muri iyi si mwana? Ese mani, ari amabuye mukayaterura gute muba mwasenze? Ariko reka tureke gutinda muri byinshi, kuko hari ibyo ngiye kuzuza nyine. Ahubwo nuko ugize amahirwe usanze nta kabiri mfite, umunsi twiraje no ku manywa twiyirije. Reka da. Ye, muri iyi si usaba gusenga. Bose uba ari amabuye muzajya muyaterura gute? Mugani ariko nyine ubwo guhera none turafata uwundi mwanzuro twereke iyo waje hano umashaka ko utanagendereka ubuse wowe. Umva bro, mujye murya amafaranga mwakoreye. Nuko nyine mwese ubu ugiye kuzifatira noneho? Esha, ni ikintu simubwiye ko hari amadokima ngiye kuzuza. Si wabimbwiye? Eh? We kunda. Yo. Byirengagize. Ako gakoma mwa nta buryo wakazana akanywaho. Oya, kihorere mani, kihorere. Ntarebe, nta nubwo kari kashya. Waje kuba nk'umugabo da, nta mugabo unywa igikoma. Ntabwo yumva igikomye mu nzu mani. Uzugira inzu? Ariko nyine mujye mujye Ugira inzu? Ndayishyura. Nuko nyine nta kundi tu. Buriya 15 mba nishyura bara inzu mba nayifashe. Nuko nyine wari ukomeye ariko. Kandi mujye musevinga, dore njye ni iminsi mike mba nifitiye ino nkaba ndigurukiye, ariko ntari bizagenda nabajyana ku yandi mashantiye. Akantu ko gusevinga fresh kabisa, buriya nicyo Mani, mukundira. reka nyine mba nanicomokeye nyine, ubwo nayejo ku kazi, sibyo? Wampaye agakonjesho? Oya, konje wo kumara iki? Turi abanyiganye. Konje ubwo mukazaza ejo bundi. Oya, njyewe njyenyine. Wowe wenyine? Petit frere ni igishaka gikuboka. Oya. Reka mwembi mbahaye konje, mukazaza ejo bundi, nahita mbitanga muri raporo. Ntabwo bindeba, ufite ukuntu uzavugana na boss. Bo. Ase si grand frere wawe sha? Mwumve, ejo azajya Dubai, nta n'ikibazo, ariko ejo tudakoze. Ubwo ejo ni agakonje nyine, ubwo Nta muzirwe kundi mwe nyine. Ndabizi uzajya gusambana mani. Reka gusambana mayi. Ah, mudivine wawe sha. Umugongo waracitse, ndabireka mwana. Mudivine wawe uri hariya, ariko ugabanye. Ntabwo nzongera bro, ntabwo nzongera pe. Ariko iyo nashaka nimugoroba kukugwira nko tu. Nta ribi, niba ndi mu rugo mani. Ntareba igira tu. Sawa, turi kumwe bro. Owa. Sawa. Koze buriya ntibagiye kunyeguza. Wikanga se bite bya none? Ntabwo bimeze mwana. Habaye iki? Habaye ifite iby'igikuru cyawe ejo bundi cyankoreye ntabwo bizi. Ni ukurwihanganira ma, ni ukurwihanganira pe, ni kuriya nyine yimereye tu. Ariko mwajya mumenya ko nako turi abantu mwana. Ni ukurwihanganira. Mbese ubwo ubona ko ubuzima ndimo kano kanya, ejo wowe uzaba uri hehe? Erega ntose biriya byabaye njye ko nta nagufashije, nubwo byagenze kuriya, ni ukwihangana nyine. Gusa ikirenze ibyo ngibyo, wakishima ko nyine wabona ngo ufite n'amakuru meza. Amakuru meza warayanyeretse yo kuza iwanyu bakansohora. Oye, wowe ibyo ngibyo byihorere, uze tujyane mu rugo ubanze unabirebe nyine. Nongere nsubire iwanyu? Yeah. Nawe mukuru wawe uhari? Wowe ngwino ubanze ujye kureba, wasanga nyamara ari amahirwe yawe. Ikiruta naguma ngapfira kuri uyu muhanda pe. Waretse kwibuza amahirwe. Ibaze ko grand frère wita umuntu mubi ariwe wakuntumye. Uriya wamfashe akansohora nabi, yarangiza uzi igisebe mfite hano mwana. Wowe ibyo byihorere ubyirengagize, tugende nkugeze ayo makuru meza. Sha byihorere, ibyo mwankoreye narabibonye. Erega yanisubiyeho, ntabwo ari kuri ateye nyine. Wowe nguwe tugende. Ariko mugabo tugiye kujyana, ariko sinshaka kongera gusebera hariya mwana. Nta kibazo, wowe tugende. Gusa nyine mujye mumenya ko ntabwo turi abantu. Ngaho mbese na za mbumburi uracyazigendana? Sha. Twagendanye na se kubuze uko agira. Tugukuye N'ahadakunda habi pe. imitwe. Tugukuye habi n'izina ry'Imana.